Nyamata, niba icyo gitekerezo ari cyo cyo kujya gusaka, ni nk'aho uri gukeka twahera. Ahubwo nimba umukunze nyine cyangwa wumva umufitiye impuhwe, uzamubere gusa. Nawe bigeze iki nyine njye kuguha igitekerezo amaso. Ko ni bande uri kumenya ibyo? Uri kutumenya. Musha, mujye mu ishuri. Ntamubure. Mu ishuri vuba. Umva bro, nubwo ugiye ntabwo birangiye. Biriya bintu byawe Kekara na Fabiola ubona gute? Sha nyine ngiye ntabwo njya mbyishimira habe na gato, kuko nyine Fabiola uba usanga yirazi cyane, yigize umuntu wayi. Byihorere nyine, noneho ngewe Aline yampaye ikiraka. Kigenda gute? Yambwiye ati ugomba kugenda ugashaka ikintu icyo ari cyo cyose cyatuma Kekara na Fabiola bashwana. Njyewe ndagira ngo umbwire nyine ni ikihe kintu nawukora. Ariko nyine njye nungutse agatekerezo. Ako gatekerezo ubwo ni akahera. Ako baguretse ku gatekerezo uzaba ukamba. Ngiye kabanza njye kubaza Fizo. Fizo buriya we Fizo hari igihe we nyine afite icyo yabikoraho nyine, ndabanza numve igitekerezo cya Fizo. Nyine urabanza wumve ibyo Fizo akubwira, ubwo nibyo tuzagenderaho, mbona uvuga icyo gitekerezo cyanjye. Narebe, reka dukomeze tujye mu ishuri. Fizuzi mwana, ntumbwira ngo mpfukame. Ah mwana, uziko no muri classe byanze mwana. Dore ejo bundi ticarasha gupfukama mwana, ati wapi? Ntabwo wapfukama mwana, ni big star. Mwana, nibyo mbamvuga, uno mwana ariyemera. Oya mwana, ntabwo ari ukwiyemera. Ntabwo napfukama mwana. Njye noneho n'ubu ni animateur, njye se yaza ambwira. Bite byanyu basha? Ni byiza. Ko muri hano? Ko muri hano? Turi kota akazuba nyine. Iki ngiki ntabwo cyane. Kuki udakomeza shati? Surambaza iki? Hasi hano. Vuba. Bite byagubonye niki? Iyo uri kumwe n'abandi utatebeje uba wibaza iki? Fasha peti. Chunga sana. Urumva? Papa, haguruka mwana. Yakuje. Nyine nta kundi, uracyari nigana ubu ko twese ibyo. Ntabwo bambeshya. Ni fresh tu. Hari nanjye nyine dupange za gahunda nyine za Fabiola na Kekara nyine, ukuntu twabona, njye ntabwo igitekerezo cy'ukuntu twabashwanisha amana. Fabiola na Gekara. Sha nyine tu. Ibyo ntabwo bibiri. Simana ubivuyemo se. Wapi, ntabwo nyine ikibazo ari ukumva impamvu twe. Njye nzabikora mu buryo bwanjye. Ibaze. Ahubwo nimba umukunze nyine cyangwa wumva umufitiye impuhwe, uzamubere bwutse. Mwana, nawe bigeze iki nyine njye kuguha igitekerezo amana. Shaka Ukuntu twabigenza. Mwana. Mwana, njye biba byarambabaje tu. Ahubwo mbabare ntihongere no kumuvugaho cyangwa umve imbere hakiri. Hasha narebe nyine mwana, ngo ni ubwo nyine narebe kanyege. Njye wari kumbungamira mwana. Ambuza amahoro. Twirengagije ibyo ngibyo, ko buri munsi mpora mbona we n'uramutwite uriya witwa Fizo, mbona buri gihe aba ari gushaka kungendaho ukuntu, ubundi ntabwo nta kintu mupanga. Njye na Fizo se shawapi ntacyo, usubona ari ikintu kibi wenda nk'ibintu bijyanye nk'urukundo, kuko akenshi mba mbona njyewe nawe dushobora kuba ambwira yuko uriya mukobwa nyine kuba twirirwana bishobora kuba bimutera ikibazo pe. Yego, byashoboka ko byaba bimutera ikibazo, gusa njye na Fizo nta kintu dupanga. Kare. Ntabwo byashoboka. Oya birashoboka, ahubwo ni uko wamaze kubyisetinga. Oya, kuko umuntu iyo abikorana ntabwo ari umuntu wenda wavuga ngo siko wagira ngo ngabana umutungo nawe cyangwa turatandukanye. Yego, mushobora kuba wenda hagati yawe nawe mufitanye bifu, ariko iyo bifu si myiza, ahubwo mbwira wowe na Aline mupanga iki? Tube turetse ibya Aline. Ahari. Wenda banza umbwire ati mwigeze nko gukundana wowe. Oya, ntabwo tujya tujya dukundana. Twahuriye hano ku ishuri, ntabwo Ntabwo nanjye mwigeze nari mukundana aho nari. Reka reka, ntabwo twigeze dukundana. Akazi. Ngaho mbwira ibyawe na Rine rero. Nanjye na Aline rero, njyewe buriya sinzi ukuntu wabifashe. Aline nta kindi kintu ngiye mpanga nawe. Umuntu wenda navuga yuko wenda turaziranye pe, ariko nta kindi kintu ngiye mpanga nawe. Oya, njye ntabwo nabyumva. Ni gute umbwira ngo uraje, njyewe ukansigana? Ese ubonaga ngiye ndi ipoto, cyangwa wabonaga nkeneye kwifotoza? Yego, nakoze amakosa, ariko nyine ubyumve ko nta kintu mpanga nawe. Twari tuziranye kera, ntabwo yana nta kindi kintu mpanga nawe kirenze. Hanyuma ko yaje kutambwiye ko umuzi, ko hari ahantu umuzi? Ese wigeze ubimbaza se? Ni ngombwa se ngo umbwire ikintu ariko nakikubajije? Kibasi, ngambabarira. Reka mbifate nyine nk'aho nta n'icyabaye. Ya. Ubwo nyine reka dupfe kubyemera biri aho. Wipfa kubyemera. Reka tubitege amaso. Wipfa kubyemera ahubwo ubyemere. Ok, reka mbyemere. Ya. Ubundi sinumirije y'icyaha. Nendagira ngo nkubwire ureke uriya mukobwa Fabiola. Kubera iki? Impamvu ni uko benda kuguhemukira, wenda ndumva ari igitekerezo cyiza. Ndi tayari yo gukora icyo gishoboka cyose. Asimara kariya gashinze ubukabazi k'imwana wakaretse mwana batazakwica. Ubundi wajya ugira discipline, sister. Ako ndi kukubwira ibintu byumvikana. Ninde wita gashinzi? Fabiola. Tujye tunubahana mu buzima busanzwe, sibyo? Kwita umuntu agashinzi wese uri agake. Mwana, ibintu mba nkubwira birumvikana, sinzi impamvu utari kunyumva. Ni igitekerezo naguhaga, we niba wenda kuguhemukira nkaba nkuburiye narabimenye, uragira ngo simbikubwire? Imiburire asoza tuvuga yita abandi ngo ni ubushinzi. Sinzi impamvu utari kumva icyo kintu. Benda kuguhemukira, kandi nibaguhemukira Nanjye ndakubwiye uzabibona. ngo ndi tayari yo gukora, kwakira ikizambaho cyose. Uri tayari? Hejuru Uriteguye? Ya. Okay, ni inama njye nakugiraga. Bakaze ahubwo. Njye ni inama nakugiraga nyine tu. Nanjye ugenda ubatuma ahubwo, sinzi ibyo urababwira. Sawa, ibintu ntabwo bimeze neza mu kigo. Gute? Ikibazo cy'ikizamini cyibwe, nta makuru waba ugifiteho nk'umuntu w'umunyeshuri? Nta makuru mbifiteho, ariko keretse wenda ni matirisi hari icyo abizi, ariko njye nta kintu naba mbiziho. Ni amakuru mbifiteho, niyo mpamvu twe twafashe umwanzuro wo kuza kukubaza uko bimeze. Gutekereza mu mutwe, numva bibaye byiza twasaka abanyeshuri bose, tukareba ko twakibona cyangwa ari amakuru twamenya. Urumva byakunda? Byakunda nyine. Kikaboneka byihuse? Byaboneka tubisatse turi kumwe tugafatanya. Ni make ntibyo ibitekerezo ari cyo cyo kujya gusaka, ni nk'ayo uri gukeka twahera. Twahera nko mu wa gatandatu. Okay. Byakunda, bihita bikunda ku kanya, ku buryo twabikurikirana tugafata nk'umuntu waba warabikoze. Yego, nubwo tumufata aka kanya, ariko twanasaka ikigo cyose, tugahera mu bakandida bazakora ikizamini cya leta, kuko aribo babikeneye cyane. Noneho turaza gushaka umwanya tubikurikirane, kandi ndabizi ko biraza gukunda. Nta kibazo. Waba wisubiriye mu nshingano zawe rero. Cyangwa amasomo meza. Fasha, tugiye gusaka ibikapu byanyu. Umuntu turasanga mu gikapu cyarimo ikizamini agomba guhita yirukanwa agataha iwabo. Murakeka ninde wawe wibye exams? Success Fizo. Nende kubona asa. Wasanga ari Violeta wayibye. Kuko buri gihe Fizo niwe wiba ibintu byose. Ni wowe ukunda kuzana. Genge yanyu niyo tuzi mu kigo. Niba atari abari na Fizo ni genge, ari muri genge ya Fizo. Oya ni Fizo, ni Fizo. Ni wowe. Fizo mwana uko bivuge kare bareka kwiga basaka. Ese ni njyewe waciye. Ari narayikubona. Abonye usa n'umujura ashaka. Ni wowe. Wasanga ari Fizo. Batangiye kwirata. Batangiye kwirata. Ariko reka Ahubwo se wayitweretse natwe tukareba. Reka ni cyane sabo. No, wasanga ariwe bagifatanye. Oya wasanga ari Violeta wagisanze mu ibage yiwe. Igikapu ni cyane. Igikapu ni cyane.